Uriya mwana Kabanda namurwanyeho, mvuga ko ari we mwataka mwiza mu Rwanda uhari ariko udahabwa amahirwe. Dufata icyemezo cyo gusezera Jumeko kugira ngo akine. Ariko icyo mvuga, Rayon Sport igize amahirwe, abakinnyi bacu bose ntabwo bari bakabonye ibyangombwa. Hari benshi pe. Hari abakinnyi bashya batari bari. Yes, nuko nta byangombwa bari bafite. Ariko n'uyu munsi Rayon Sport ndayifelicita, yirwanyeho. Yagomba kuba yatsinzwe ibitego 5, ikishakisha, ikisobanukirwa. Ariko n'ibyo banza hano ntabwo wabibonye. Buriya cyo igitego cyari sere. Ni gute wakora ibintu nka biriya? Mbere na mbere ni ugusaba abakinnyi kuba sérieux, tukumva yuko izina ridakina, ahubwo hakina abakinnyi. Mwabonye abakinnyi bitwa ko bafite amazina twasezereye. Duha muri ino kipe hari harimo kuri banc de touche hariho abakinnyi bane bo muri junior. Ibyo rero ndababwira yuko bu philosophie ya Gasogi ntabwo ari aho kuryama ngo abantu bagonere. Uriya mwana Kabanda namurwanyeho, mvuga ko ari we mwataka mwiza mu Rwanda uhari ariko udahabwa amahirwe. Dufata icyemezo cyo gusezera Jumeko kugira ngo akine. Ariko icyo mvuga, Rayon Sport igize amahirwe, abakinnyi bacu bose ntabwo bari bakabonye ibyangombwa. Hari benshi pe. Hari abakinnyi bashya batari bari. Yes, nuko nta byangombwa bari bafite. Ariko n'uyu munsi Rayon Sport ndayifelicita, yirwanyeho. Yagomba kuba yatsinzwe ibitego 5, ikishakisha, ikisobanukirwa. Twabonye mukina umupira mwiza cyane pe, mwubakaga ibitego byanyu. Birasa naho. Ariko n'ibyo banza hano ntabwo wabibonye. Buriya cyo igitego cyari sere. Ni gute wakora ibintu nka biriya? Ndashaka ngumbwire ni irihe banga mukoresheje muri ino phase retour, muri iki gihe cya trêve cyo kuruhuka, kugira ngo mwubake ibitego? Mbere na mbere ni ugusaba abakinnyi kuba sérieux, tukumva yuko izina ridakina, ahubwo hakina abakinnyi. Mwabonye abakinnyi bitwa ko bafite amazina twasezereye. Duha muri ino kipe hari harimo kuri banc de touche hariho abakinnyi bane bo muri junior. Ibyo rero ndababwira yuko bu philosophie ya Gasogi ntabwo ari aho kuryama ngo abantu bagonere, naho kuza gukora. Thank you. Nabirekeye Mutabaruka na Robeni kugira ngo bakomeze batangaze nabo. Avec manière wabibonye noneho. No si twabonaga n'icyo ikipe yari athletic, ikipe yakinaga, ikipe yagerageje gukera uburyo bushoboka. Na Felicitan na Boneri antuka yakoze akazi gakomeye. Ntekereje yuko kandi urebye mu by'ukuri, ntekereza yuko twagize amahirwe make, twari kuba wenda twarangije mi-temps ya mbere dufite nk'ibitego 3 ugereranyije. No, ni ugufata abakinnyi bashaka gukora. Nibyo nahoze mbabwira nti kumva ko wakinnye umupira ukaza ukumva ko wageze iyo ujya udashaka gukora ibintu ukabyica, aho kugira ngo ube mu kabari utekereza kuba mu rusengero utekereza kujya mu kabari, uvuga ngo uyu pasiteri yarangije nkajya kwinywera, birutwa nuko waba mu kabari utekereza kujya mu rusengero uvuga uti: "Mana, wambabariye hangover ko zinyishe." Iyi kipe mubonye yari ifitemo abakinnyi bo muri junior barenga bane, sibyo? Kuko ubwo bushake, izo mbaraga mubonye, umukinnyi mwarimo museka ngo Kabanda, Kabanda, uyu mwataka nta n'umwataka uri mu Rwanda ufite ubwenge nk'ubwe. Uyu munsi atsinze ibitego 2, ageze amahirwe make ari gutsinda hat-trick. So ntabwo rero wamugereranya na Jumeko, ahubwo Jumeko yamwiciraga umwanya, sibyo? Hari amahirwe Rayon Sport igize nuko hari n'abakinnyi bacu batarabona ibyangombwa. Uyu munsi mwari kubona ibintu bitaraba i Nyarugenge. Perezida, twakubonye inshuro zitandukanye wiramantira imisifurire y'umunsi, wayibonye gute? We wayibonye ute? Ndashaka kumva. Wowe uko wayibonye, ukora umunyamakuru ugomba no kwanariza, uzajya n'ibyo ubwira abantu. We wayibonye ute? Ndashaka kumva. Wowe wayibonye ute? Ndakubaza, wayibonye ute? Ko wari umunyamakuru ugomba no kubwira imbaga y'abantu benshi. We banyamakuru, mwabibonye mute mwebwe? Ibyacu Okay. tuzabisesengura. Ibyo mwabonye rero muzabisesengura. Icyo nababwira cyihese ubuse ko umupira ubera ku karubanda, wari kuri televiziyo, abantu bawurebaga, namwe mwari muhari. Ubuse koko murashaka mvuga iki? Perezida, twabonye umudefanseri central wasimbuye. Ariko wamubonye? Yego. Nomero 2. Hakizimana Adolphe. Partnership uyu munsi ubona ko byakunze, wamubonye ute wowe? No, ni koko ni umudefanseri twaguze contrat ye muri Musongati, kimwe n'abandi bakinnyi babiri dufite babataka twazanye n'undi mukeriyateri. Ntekereza yuko mu kwa mbere kera twakoraga amakosa, muribuka tuzana abitwa ba Smokayo, ba Blessing. Kugura umukinnyi wo mu kwa mbere uje gukora test birangira abaye nk'umwataka wa Rayon mwabonye. Ni ukuvuga ngo niba mu kwa mbere uguze umukinnyi, mena coffre ugure umwata, ugure umuntu wari uri muri compétition. Niyo différence. Ariko perezida, nagira ngo tuganire gato ku mukinnyi Maripangu. Umufata nka peteroli iri mu butaka idakorwaho ikomeza kuba nziza, cyangwa nk'imodoka Sinshaka gutesha umutwe Maripangu. Maripangu ni umukinnyi mwiza. Kuba utamugurisha wenda? No, kugeza uno munsi wa none, s'il vous plaît, buriya ndakubwiza ukuri, niba ari umukinnyi wa Gasogi ni uwa Gasogi. Umuntu wa Gasogi udakunda ibyishimo. Ha? Uyu munsi ariko murebe n'uriya wari wambaye nomero 4, wamubonye? Wari wambaye nomero 4, muzi izina rye, muzi imyaka tumaranye. Uriya mukinnyi twamubonye afite imyaka 10, sibyo? Abamuzi kuri Kigali Parents kugeza uyu munsi wa none, aho niho mugomba kubaha rero uburyo Gasogi. Uti umuntu wese ikintu cyose nakigurisha uretse Zana offre, zana offre. Offre zirahari, ariko offre zose siko uzifata. Iyo value ubona akwiriye, nawe urabibona kamere. Ariko mwabonye Muderi Akbar, mwaheruka kubona umukinnyi nk'uriya ryari? Kuki mutishima? Erega umuntu najya muri Rayon agakora amafuti muzamushima, ariko ukoze ibyiza muri Gasogi muzamuminiza mvuge ko ari umukinnyi usanzwe. Izo mvugo muzihindure. Thank you. Twigire one for the road.